Ndi Papa Sava. Mabuja, wiriwe, wiriwe. Ese ko mwaje mwese, hari hasigaye nde? Hari hasigaye nde? Oya, nta kibazo, akazi twagapanze. Mise en place zose nazikoze, nazikemuye, mbese naposheje, poshe zirahari, iby'abakiriya byose biri tayari, birateguye. Mamwe ngaho ujya vuba, mabuja, manzu manza. Banza nawe nyine. Eh? Nawe banza. Wabanje nge. Okay, Ibanza. Abantu b'abagabo babiri, ntabwo muzi ikibazanye kumbwira. Nyine. Oya, sawa, banza. Eh? Banza. Njyewe se? Eh. Kandi njyewe nimba wabanje ko ari wowe. Okay, umwe nasohoka, undi asigara ambwira ibyo mushaka kumbwira. Twese dushaka kukubwira. Twese kandi. Okay, Tuvugire. mugende mwakira abakiriya, muraza kuza kubimbwira nyuma. Oya, mabuja, iki Banza. Oya, reka banza. Yego, ikibazo noneho dufite, sibyo? Yego. Rwose pe, turakwinginze, dupfukamye hasi na yombi. Turapfuye. Kuko turashize. Turarangiye. Habaye iki se? Ese mabuja, uravuga ngo habaye iki? Ubu turacyakora? Mabuja, ndeba ndi kurangura ihene imwe ikamara iminsi 3, ikamara iminsi 4. Iyi ihene iraye umunsi wa kabiri ni ibihombo gusa. None se? Ibirayi, ndarangura ibirayi ibiro 20. Hari inzoga zihenze bikamara zikinywebwa. iminsi 3. Unywa inzoga ihenze sa agapeti mitsingi. Ubona ntacyo wumvamo. None se muragira ngo mbikoreye iki niba abakiriya barabuze? Mvara. Nawe ra. Mabuja, ubu nyine tuba twapanze imipango, none imitwe yacu se n'aka gahara urabona ari ntabwo hari tete ari vide hano. Twebwe dufite ibitekerezo. Ibitekerezo bikaze. Ibitekerezo byo kuzamura special. Business, urabona umusatsi ko washizeho n'undi atangiye kumweru, none ureba n'aka gahara, urabona ko Ni ibitekerezo n'ibihato bihasemo ibyo byo kuzamura umushinga business international do Papa Savana. Kubwiza ukuri, ngewe ibitekerezo Eh, byanjye mabuja. harimo ibihato n'iby'ibitambaro birimo. Tugomba gushakisha uburyo Ikintu tugomba cyateza imbere business yacu kugira ari none se urumva ukwezi kwanjye kwapfuye kuzapfa ejo, ubu nzahera he mbwira boss ngo mpemba nta kintu na kimwe cyinjiye? None se we ntabibona ko nta bakiriya dufite nyine? Arabibona. Ariko nyine nawe ikibazo wakagombye kureba aho ikibazo kiri. Kiri ukadufasha natwe tukabasha kuzahembwa. None se nkora iki nyine? Okay, biroroshye, twebwe dutize, sibyo? Ijambo nyamukuru, igitekerezo nyamukuru. Twagurishije. Dutize ibitesi na nyashi. Izina rya Yesu! C'est ça, c'est ça. Umuntu musigaye munyibahuka kuri urwo rwego? Mabuja, se ni uko kandi. Muricara mwembi hakabura n'umwe ugira undi inama yo kubaha nyokobuja nyine, nk'uko muri kunyita nyokobuja. Ariko nyine Nta soni. Ariko inama nawe, iyo twayigiye. umuntu ateye kudutiza. Kudutiza ni iby'akanya gato. By'akanya gato. Njyewe mbatize ibitesi na nyashi? Hari byose turabona. Hanyuma se ibitesi na nyashi murabikatira mu nyama nibura ziryohe kurushaho? Ibitesi na nyashi nyine murabikoresha? Ariko mabuja, iyi business mbona barayijemo rwose itagukwiriye, mbabarire kuba mbivuze rwose. Wari ukwiye kutubanza ukatwumva, sibyo? Si niba turi muri business tukaba tukubwiye ngo dutize ibitesi na nyashi by'akanya gatoya, uragira ngo Hanyuma nimbibatiza murabikoresha iki? Nicyo kiri kubura, Manu yemeye, nicyo kiri kubura. Ninde wemeye? Okay. Nemeye iki? Nyine wari utubwiye ngo nubidutiza ngo Turabikoze iki? Okay, urumva, urabona reba amadederi agikora ahangaha. Madede. Degidegi yaho yasibaga inzoga zihenze, bya bigabo byazaga bikazinywa bikurikiye inde? Fafa agikora hano. Jegode de chèvre, ihene ishashiraga ari zingahe ku Buri munsi? munsi natanga chèvre nk'enye. Nkenye veva kibaha. Veve we wimuvuga. Amarogi ahangaha niho araga yuzuye. Urumva umukobwa umwe ashobora gukurura abagabo nk'umunani. Cyangwa batanu babo bakeye. Hari uza ashaka mu maso ye, hari uza ashaka inyinya ye, hari uza ashaka ishinya y'umukara, hari uza ashaka ibi ngibi, hari uza ashaka n'ibi ngibi. Cyangwa se ushaka- Sibyo? Ariko njye ni Cyangwa se uburenganzira bwanjye kwinjiza uwo nshaka, ngasohora uwo nshaka. Niba abo bakobwa ntarabashakaga, Aho niho twapfiriye. ntabwo nabashakaga, narabirukanye. Buriya rero iyo witonda nka Alice akaguma hano kuri amwirukanye uvuga ngo abakobwa ntubashaka, boss arabatereta, iriya ni ikosa rikomeye muri business. Alice buriya hari abakiriya bamukunda kubera uburebure bwe n'inzobe. Fufu, hari abamukundaga kubera Oui, ubugufi voilà. bwe, sibyo? Veve hari abamukundaga kurebera bya biguru bye byiza n'ibitanu n'ibere bye rihagaze. byiza, hari n'uza ashaka Manudi kubereka baraza ahagaze. bagasanga. Uru ruhara rwanjye, urabona nzajya imbere y'umukiriya koko Turavuga Manu urwanga azatanga rukaza. inzoga iryohe Turavuga koko. urwanga rukaza, ariko n'ubundi nta gikunda tutizeye. Ibitesi na nyashi. Kwihangana. Sibyo? Ko bifite, ko ntaho bitarajya koko. Hanyuma se kugeza ubu ngubu iminota yose mumaze, ibyo nabajene ntimuri kubinsubiza. Ibitesi bya Mama Sava na Nyashi birasimbura Fofo na Madederi, birasimbura Lisa na Veve, birakora iki? Du, bo, wenda nk'urugero, reka dufate urugero rworoheje, sibyo? Urabona abashyitsi bari muri salle, sibyo? Buriya hari cyaramazani. Bareba. Cyaramazani buriya. Baramazani baje. Urabona abandi bayivuze mu kanya tugiye kuyibaha. Reka tuvuge umwe umwe. Buriya cyaramazani ukibona nura mudigi wacyo, sibyo? Buriya cyaramazani na ririya bondo gikunda abagore kubi. Iyo kibonye umugore atambutse, aragura, akagura n'akabari kose. Hey, ubwo iyo nyungu urumva ziba zishize stock. Ufite umutungo ahangaha. Iyo aterekana. Noneho Ramazani gukora gutya. Oya, akabona. Aya, ako kantu kakibuka. Noneho reba, nuzi diaspora, diaspora ngo amacupa abiri agasinzira, ariko uyikoreramo kandi ni umuhungu sinamwegera, wowe wakwikoreramo. Ese ko ba Madederi babaga bambaye utuntu tugera hano? Ngaho. Ntabyo. Ariko ngahibaza. Azajya Iyo ugeze ku ngingo, aho hantu niho Tanaza akunda. Tanaza akunda amabuno y'abagore. Tanazi buriya karaga ukabona kuriya gafite amafaranga. Amafaranga, ariko kakagira n'irari. Nuko rero bariya abakobwa twakoranaga, abakiriya bakaza hano. None uyu mutungo Urikumva? ufite, ufite. Ese tubigenze gute? Ukuntu twabigenza nyine, nawe nka mabuja, kugira ngo tubone amafaranga, Vanamo bino kuramo iki bideshi. kivuna muheto, sibyo? Vanamo ibi. Ese wiyambura Eh, ubusa? sorry, sorry. Kuramo iki kivuna muheto, sibyo? Wenda wambare nka kamayodobe. Mayodobe ni ibiki? Kakende bambara bagiye muri Rebera pisine. nk'ibi bintu aba yambaye, ibintu byose, ibintu wagira ngo ni ibya nyirakayiba, ariko ko Kakenda ko muri ibintu wagira ngo pisine ni bagenda muri pisine nyine niko bimeze nk'ibifu by'ihene. Muri pisine se? Igihe noga nambaye ubusa muri douche, sindagera muri pisine. Gusa ubusa wabujyana yoya nanone. Ubusa nanone. Ubusa waba ugiye kwerekana umutungo wa boss. None se ntabwo ugira kamukonda uti se? Ukunda uti. Kiye kuba mana we, mukonda ati simwe biceri yawe. Eh. Iyi nda nayambika mukonda ute? Umukondo ntabwo wagaragara. Yego, umukondo ntabwo Nibyo, ko hari ibintu byagiye byipfundapfundika. Umukondo kandi ariwo baba bashaka. Ubu mukondo wowe hari uwo Oya, ubona umva ngira? tungi, dore Ufite ibintu byagiye ibicece. byipfundapfundika. Harimo ibicece. Umukondo urarigisa. Aho Ntabwo ni heza. wamenyekana. Katanazi burya niko ariko aba gashaka gukora ku gitabo ni kabuto. Ariko none se wabona akantu gaciye kagera nk'aha ngaha gutya, kagera hano kameze nk'umukandara nakugira? Oya, akageze aho ariko hari akantu ngira akagera. Kagera aho. Ubuntu bw'ubwiki Twapfa cyangwa ubuntu gupfusha. bworoheje. Twapfa gupfusha. Bw'ubukomberezo. Reka dupfe gupfusha. Ubukomberezo warya. Bugufashe. Bugufashe. Yego. Kerekana amabuno, amataye, ku buryo ukambara urungu rwita ku rukishushanya, ubundi abagabo bakaduha Ibiceri. Ubwo icyo baba bakeneye ni amatako. Bakeneye ubundi, dore bakeneye guhera aha, kuva aha. Yego. Aya, kuva ku mavi kumanura ku birenge, ibyo ntawe ubikeneye. Nanjye aho nahabereka, bakeneye iki gice, bakeneye iki gice, ariko ukibuka akantu ko kubagera imbere ukaritigisa. Nkanababyinira. Tutatigishije ubundi Ramazani yawe. Ariko ubwo nabikora muri iki gihe Papa Sava adahari gusa. None se ko udahari nyine, umva ye, nasanga twungutse se? Sibyo, umugabo akunda buriya none nubwegera nka bariya bantu za Ramazani. Akabizo akamuka yamukuramo hakintu yakoze kuri iki Akajisha. kigo. Noneho ukagira mu kazi urutoki mu gutwi kukimabuja. Nabyo barabikunda. None ibyo byiso byawe, mabuja, Uyatereke. Nubiturumbure, uyatereke. Yego. Abagabo bakunda amaso buriya kandi Umva mubwire, buriya reka nawe hari akantu umuntu akora. Inzara zo ni dore ngize zarashadasha mwana. Ibyo nta kibazo. Umva, ahubwo hari akantu umuntu akora kameze nyine nk'agakomedi imbere y'abantu, sibyo? Nta bantu wigeze ubona babagande n'abahe ugira gutya ukabona arahagaze gutya, ukabona nk'ibere Ari ry'uruhande rumwe, wabishobora? Ese nabishobora? Oya, icyo ndi gushaka kuvuga, Oya, wowe ku mabuno, oya, oya. sibyo? Ku mabuno. Ku ibuno, kuko ibere ryo ukuntu ryagize. Ku buryo urajya urakandagira Ibuno uruhande rumwe rugatigita, ikindi rugahagarara. Kikajya hano, noneho bikagera bihita bigaruka byihure ngo Bihuriremo hagati. Amafaranga, umva, aka nubikora nk'icyumweru akakwereka agahomba manudido, nzahita mfata nguremo ibi ngibi, mvugane mabuja ne tu niba sorry. Harya batanze komande? Batanze komanda. Tubereke ikintu. Batanze komande. Batanze komande. Amaguru. Inkoko, amaguru, inkoko. Ni Ibintu byo inkoko. kunywa. Ni akaboko Ariko k'ihene. nawe unywa izihenze kubera iki? Nawe. Nta kiremwa. Oya, umva Oh, ukuntu no. tugiye kubigenza, sibyo? Ega hari ibara ritabera imbwa. Bakaba- Atunga imbere Ndetse wumve- kabiri imbere y'umukiriya n'uruhara n'iki. Hatunga ugabanya imyotsi mu kanwa. Ugiye kwambara ako gakora, hari agashati gashyashya Papa Sava afite. Ntambara. Kagufi kagufi. Ishati ya pasa, ariko nawe Ni nziza, nawe ni mugufi, ntakipimye. buriya ni ukamukonda uti Oya, ishati ya ntabwo pasa abasogisi oya, ni iy'abantu. ntabwo ari buti. Urumva nanone ngomba guhisha kino kida kugira ngo abakiriya bambone neza. Noneho ahubwo iyo komande ninjye uri buyijyane. Wowe uraza uyihe? Oya oya, we ntabwo urayihe. Ntabwo ijya ngo Wowe uziherekeje. uraza uyiherekeje. Reba. Urumva barahita babona isura Twe turahita twigendera, Kahaturi, ukora sibyo? ibyawe. Nibarangiza babone agasura ka Manuri, sibyo? Noneho inyuma amahindura babone Tugende isura bidashira. yande? Ikiremwa. Noneho wowe bigishye njya akara ngiye kugenda ngo nisige se mu maso cyangwa nzihorere? Ushaka kubireka. Oya, nashaka byihorera. Kwimakiya ntabyo nzi, kandi iyo nimakiye mbabona nabaye ikibi. Kandi ikindi, Iyo makiye asa nk'inkende. Mva mukwire, mva mukwire, umugabo ntajya gukoraho. Si nka Reka dawe kuwanga. Niyo wanze gira gutya kosa ubu. Ariko mwagiye mureka. Reka nze nanjye. Mwagiye mureka. Ko uyu mugoroba bimeze ute? Salama. Nyine ni biriya mwabonye, natwe biriya twafashe. Ya komande igezeyo, komande igeze. Oya, ariko se komande nanone ko tuyibahaye bwije, mube mubahaye agahenge no? Bwije se ubwo isaha ntabwo ihagije? Ariko se isaha n'abati Atubwiye. Mwese ndizera ko mwakarabye, nta kibazo. Irabaza igisafuriya rero nibwo kiraza nyuma. Ubwo ni uko bamugize nyine kugira ngo bitagira. Noneho turyoherwe, ibindi turaza kubimenyera muri groupe ya WhatsApp. Ariko Nta kibazo. nabanza nkabasengera, ariko nta gashya. Oya, byihorera. Mani no tujye gukora indi mirimo, urasenga se? Ukaba uri warasenga? Mbese mukaba ari n'abana hano. Ndabyiva yasenze kare utari waza. Turi kumwe na mama pasiteri. Mwari gusenga rwose. Ariko rero nta kindi, turyoherwe. Ariko turyoherwe. Mbabanzirize ko mbona igikoko wagira ngo ni ubwa mbere tugiye gusangira. Nawe shyikira di. Nimubona muzeho mu nda. Ntabwo bibaho. Nsigaye ndeba inyama nkumva ndamukoba. Oya. Umaze gukira. Cyangwa uratwite. Ariko amaze iminsi yivugisha ibintu by'amarejime. Ari gushaka kunanuka. Akagabo ko ni akanyarwanda. Reka gupfa nta kantu kameze da. Wewe, Ntawamenya. Uwo ni umutsi, noneho ntabwo ari inyama. Ni amadederi yareze amasha. Arega. Ahantu botsa neza. Botsa neza pe. Tungi arabizi. Tungi arabizi cyane. Nta tundi ntabaho kabisa. Ariko buriya ubona ko abakiriya batera imbere bagomba kugira umuco muzi ibi ngibi. Icyokezo nicyo gicuruza. Icyokezo ngo kiracuruza ku bantu babimazemo igihe. Niko. Uzi ko buriya inzoga nta kintu zunguka cyane, ahubwo icyokezo. Buriya. Tuvuge nk'iki gitoki si 500 hano, ikiro nangahe se? 450. None se Atanazi akaba yarabuze akazi kiguzi? Igitoki kimwe. Njye narabigerageje bikazajya Ntabwo bishirira. igitoki kimwe kiba ari amabere angahe? Iki? Ikiro ahubwo, ikiro kimwe. Inyama ziri gutuma mvugishwa. Hagati ya 6 n'arindwi amabere. Igitoki cyarahenze. Cyarahenze cyane cyane. cyane pe. Ikiro ni 600. Ariko iki kimwaro kigura 500. Yego. Ariko Erega ahantu hahahira ntabwo ariho tuhahira. Mwumva ukuntu icyokezo cyunguka. Ngafata ibi bitoki, ikiro ni 5, ni hamwe ibitoki 7 kuva kuri 500, bitatu 500, yakiguze 600. Kiguze 600. Kirunguka cyane. Ariko rero nuko hari ibintu umutima nyine mutabara, urebe umwanya aba yatakaje kuri iki gitoki kugira ngo kimere gutya tugiye kukirya. Ibyo erega nabyo agomba kugurisha uwo mwanya n'ibirungo aba yagize. Igihe ni amafaranga. Nyine. Mufate ibiro 10 by'ibitoki ku munsi, wenda tuvuge abacuruzi Ngo bajene ko mbona nta peto ufite. Bako ndimo ndarya da. Ngo baje bihiye. Waje bihiye. Reba ukuntu ari bwo akihagera. Baje bihiye. Ese ahubwo mwari muri kuvuga ku bintu bya ba Mucoma, ubundi nta festival za ba Mucoma zibaho? Inaha mu Rwanda. Se wa mugani zikwiye no ku Zabe pe, gusa ubu mwatungi ku kuntu yotsa neza bikagenda bigashira. Ariko ibyo bintu ntibyavamo bizinesi ra, ibyo bintu yarabonye. Ni business. Tekerezaho. Festival ya ba Mucoma. Festival ya Mucoma, ahubwo buriya keretse habaye nk'ibirori Ibyo byaba ari nabibonye. iby'ubukwe cyangwa se ibindi birori, akajya gutekera ibirori, nibwo yaba yungutse. Ariko rero Ariko nk'ahariya nabaga muri Hari za n'isoko rigenda ryaguka ryaguka. Hariya nabaga nko muri Swiss no muri Canada, ibyo birori bibayo. Hari ukuntu dufata nk'abantu baba muri estate, bari hepfo niba ari hirya, sinzi ko ni imidugudu. Hahandi tugahura rero tukotsa inyama, ufite iyo mpano Bakora barbecue. tukarya inyama. Aba batipa ariko ni iboro ba Mucoma, ni iboro. Inaha niba ni iboro. Oya, hatunge amajeri no kugera kure. Byari mugenzi no kotsa. Madederi ni igitangaza. Kotsa no guciririza biratandukanye, madederi. Ubwo rero ubutaha tuzahurire kwa Madederi. Ndabatumiye, nzabakira. Madederi. Nzaba ndi chef Madederi. Niwowe uzatwogereza se? Yakoze nanjye nemera undi ya mbere. Madederi maze kumumenya. Iyo turi kuganira ku bintu bijyanye n'ubuhanga, icyo kintu aba agifiteho ubumenyi. Reba nk'ubushize twari turi kuganira ku bintu bijyanye no gusuka turi kumwe na Didasiyene. Aravuga ati njyewe nzi gusuka, avuga n'amazina y'ibisuko njyewe nazi. None numva turi kuvuga ku byo kotsa, ahise aba mu Madederi ameze nka kavukire yo mu biryo. Baba bazi ubwenge. Mu biryo ngo. Buriya tugiye no Muri mu wanyu. yakubaka. Oya. Njyewe iwacu ni ntuzi. Mu nturo. Okay. Madederi arabeshya ku madederi. Ni igitangaza. Hari ikirori pe. Mbese ni mu nturo ko. Ni mu nturo. Ngo abantu bavuka mu nturo bitwa ngo. Ni ba nyiranturo. Ni inturo ahubwo. Usibye natunge kuba Uretse ko turya yaramenyekanye bimwe kuri Noza, ku giti bimwe bikurira iminsi mike. na Jigo de Chevre. Ntabwo akanyarwanda nkaka. Iyi burushete yayitwa Harira Kigali ahantu zone haka. y'isamaki. Rimwe mu mwaka waje. Karoroshye do. Reba ni ukuri kumwe Ufite uburyo yotsamo n'ubuhanga. Ukuri kw'Imana. Inkoko zo ntiwabibona. Bajya bavuga ko kwa papa Ase dadi uri hano. Aha iyo aringaniye n'ameza ntajya aho. Cyangwa iyo uri kumwe na diaspora. Cyangwa yaringaniye n'abadiaspora. Kandi agakora agakokora neza. Atuje. Ese ntibaguze nyiri ngo state ya hehe? Ngo bakagira inshuti zanjye rwose muryoherwe mwana. Kuza ntimunansuhuze. Ntabwo twaryohewe ko bimeze neza. Kandi Bimeze neza pe. murasa neza. Iyo mumbwira mukangurira akabyeri. Ariko nicyo bitwaye. Ntacyo. Muryoherwe sha. Madede. Umeze neza? Sava kose nawe ukoraho. Ariko si ubwo iyo mumpamagara tukanasangira. Karibu ntabwo birashoye ahubwo wowe urikabarira. Ni ukuvuga ngo ibintu byose bazanye hano. Aha wowe ukiri aho ngaho, iyi ni iyanjye utaza kuyiryaho. Ndarengana. Mumeze mute se? Aha, Kirimbuzi. Nsanze turi natwakiriye. Kiri munaye gukumbuye. Ni ukuri nsanze yatunge akiri wa wundi. Bimeze neza. Uyu mubiri na Sha ni ukuri inkoko ntimeze neza. Ni ukuri kw'Imana. Madede. We ni nyama se ko rwahize sha. Niwe muntu wa mbere do reba igufa Madede aba yariye. Nta n'ikintu na kimwe wakuraho. Kandi ari igufa. Byari ukumva pe. Ni nkaho nta kintu Noneho wafashe. byaranze byarananiye sinyigiye sinyibasha hari ikintu Madederi nta kibasha. Ariko usigaye ari umusirimu. Kumva siba ni Usigaye ari umusirimu pe. Sha wambaye akantu keza. Ariko tuba twita gutya. Shinwa ariko ni shinwazi ra munyunganire bandi. Ni shinwazi. Ni shinwazi ni biki? Shinwazi? Sinzi ni hafi. Ngiye kugashirishaho ko harimo imvi. Imvi se uzibonye? Ni imisatsi ubwo ni style yaho. Kagura ngahe se? Nkakagura amafaranga 150,000 bana bakagutereyeho bana. Ariko Madederi wakwiyemera wowe wikura 150,000 ugashyira mu mutwe. Nkubwira aho nagakoze se ugenda ubaze cyangwa we nimero. Wagakoreshereje hese? Hariya mu mujyi tawuni. 150? Iryiyo. Ariko nako kava muri Irani. Ko ibintu byose byurije ibiciro. Nako Aka nako gakozwe muri esanse. Gakozwe muri esanse. Ni esanse nako. Mbona. Mbona ko naka. Kurasa neza mugore mwiza. Ewana. Nako mukobwa ugumiwe. Ako satana. Imana ishimwe ko Satana. zigitinya atari hano. We na diaspora. Nta kintu muba mubona. Nimba mbona nkiri umwana nuko mfite umutwe Umwana w'ubwo bwanwa se. Ngo arakera umwana nuko afite umutwe w'abantu bakuru. Ariko mana yanjye. Suzana. Meze bite se amasava? Sawa sha. Cyakoze urikunda nkabikunda. Ushaka kundangira ahantu ugura udushati nk'utu twiza. Reba utubara uba wambaye. Njye ariko ngo ntambaye rumbiya. Sha mama sava keretse nufata regime. Ubwo se uravuze ngo ni ukubera inda yawe? Nese uba ahantu nakwambare we niho wakwambarira koko? Ako karasa neza. Merci. Ndajyanisha. Uriya mugabo banyitayeho. Uriya mugabo biragaragara. Ngo ntukibura inyama mu rugo. Niyo mpamvu atakiza no kunteza imbere. Ahubwo se aza he? Dore sinza aho usigaye unywera. Kandi twazanye. Sheri wanjye. Nabisoje sheri. Ariko se mwa. Ndi kubasuhuza reka ubu ntabwo nari kujya. Reba sha. Reba undi mwana. Baje se? Reba abakobwa. Madede shyiraho inzara zawe. Shyiraho inzara zawe. Uzabaza uzabaza. Umukara se Ndeba sha ndeba. Reka turebe. Reka turebe dati. Mbabarirama. Ako sha nibura pe nibura. Umwana arasa neza. Erega reba utuntu aba yasutse. Reba utuntu ngutu sha. Urasa neza pe. Urakoze cyane mama. Urasa neza. Ariyo tubi twitwa gute? Yego komara kandi nguri umusirimu uzi ibintu byose. Hanyuma se nawe ndi umusirimu nkaba nogosha. Ntagize ngo ni uruzuru. Nta busirimu ntabwo nuko ntabwo nawe ugenda mvuga ngo iki. Ntabwo umaze rwose ukuntu bimeze. Twita. Uzagenda ubabwire ngo bagusuke udutrefe. Trefe? Tutumwaye. Ariko ni duto cyane. Ni duto cyane. Ubu se badusuka iminsi ingahe? Ego wa minsi uzi kubigize kubaka inzu. Uzi ko badusuka nk'amasaha 5 cyangwa 8 bitewe n'abantu. Ariko ni nk'abantu batandatu. Oya pe bagusuka ari 3 cyangwa 4. Ariko ni twiza ubuse nzambere umusatsi nanjye nshyireho. Dore reba rega sindi umuturage ngiye reba udasa. Nyine nawe uri umuturage jya ubyemera. Ibi nanjye narabisoma. Umuturage ngewe. Mukuru uri umuturage none ibisasi byitwa penso. Reka reka. Ibi ni ibiki? Kuramo akabano rero. Ntabwo bibaho. Iwe ni amarasta. Aya ni amarasta. Ibise byitwa ngo iki? Makoma. Makoma. Ibidubi. Babyita ekaye. Wumva umusirimu. Ahubwo usanga twese twagendanye tutaranasirimuka. Dati nabisuje sheri. Meze tese. Kuzi uri umukanda nzogesha. Uzi ko dati badashobora no kugura akantu we. Gusa uretse no kungurira nawe ubwe ntiyigurira. Usibye nawe n'ingongoro ishaje se urabona ntabwo. Ariko ubu ko ntanywaga inzoga noneho nkaba nsigaye nzinywara. Ubu noneho muzanira. Ntabwo ushobora pe. Cyangwa we nakabara amazani. Ubu njye nanywa inzoga Ramazani yanywa. Ese wajya uza tukigira kwisengera ko mbere byari. Aho se wasengeye hari umugabo wari wabona. Atanazi sheri wanjye. Ariko wari unamurwaye. Ngo numwumva. Atanazi urukundo rwanjye. Atanabaza abaye muremure. Ese nikwedurisha. Ntabwo ari umumbese. Gerageza uwo mukobwa ashaka. Akoze uri kunywa akantu karyoshye pe. Atanazi Atanazi. Kiri mbagura kunyihoberera ureke Atanazi nawe afite isoni. Gusa kumubere ntabwo nkumbuye. Inshuti yanjye. Ubwo inshuti yanjye ugira akabangamba mbona ntazi. Mpobera ariko jya uhindukira. Wimpoberesha ububavu mpobera. Yego sha uraho neza. Uraho neza. Umeze ute? Uri amahoro? Sha ndabikunda iyo utazanye na cya kigore cyawe. Ubundi iyo mwazanye uba wifashe uri kunywa mitsingi. Sha mvanze nkurikije inzoga nanyweye mu kirango. Ntabwo byavamo. Diaspora sheri. Diaspora reka mbe nkwicayeho ndore nta ntebe iri hano. Umeze ute se? Meze neza. Uri amahoro? Ni amahoro. Niwe uri kunywa iyi ni iyihe se none hakeye? Gasoma. Ni agasikoro. Umva se, mumeze mute? Sha, nari mbakumbuye. Ako Mama Sava, ntureba? Ako yawe rakara we. Diaspora ntaduteranye njye nawe. Yego ra. Ariko ndumva wakongera na hano. N'aha ngaha. Ako shara amazwi, ntagusuhuje, nagusimbutse. Haguruka nkwereke sha. Haguruka unsuhuze ariko. Mama Sava. Haguruka ariko nkwereke. Agize ibyishimo ra. Haguruka. Urabona ariko. Haguruka. Uyu munsi gato. Haguruka unyegeke icyo kida cyawe sha. Yo. Ay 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 ay. So mwaturirimbiye sha. Nibashaka akaririmbo baturirimbira. Mbibyinisha. Masava, uzirikana neza ko uwo nguwo ari umugabo w'umugore? Umugize rero. Banza unsubize ikibazo nkubajije. None se ubu ngubu Excuse me, sinyere n'amagambo menshi, banze usubize neza. Uyu ni umugabo w'umugore umwe, urumva? Ntabwo ari umugabo w'abagore bose badafite n'icyerekezo nk'abo. Hari ikintu Uranyumva neza? Hari ikintu nkugize? Hari umuntu wenyine yangeranyije kuri Ramazani? Mama, ntihagire umuntu unkoraho. Mu mico yanjye no mu myifatire yanjye sinjya nkunda ibintu bimeze gutya. Tuba twaje mu kabari kugira ngo twishime, ntabwo tuba twaje ngo bagutondagire nk'inoze. Haguruka dutahe. Ariko narumiwe koko. Musigarane ibyanyu, haguruka dutahe. Uyu ni umutungo wanjye bwite nigengaho, ari mu irangamimerere yanjye, nanjye nkaba muye. N'ikindi gihe ntuzongere. Uyu mugore ni nyiragashinge. None se ko umujyanye atamazemo na byeri? Ubyishyure cyangwa Mama, mwari gufatanya kwishyura fagitire. Ramuzo. None se ko mugiye None se ko mutishyura? mugiye muti Nyine mwishyure. Ko mbega abantu b'ingegera! Bari bamaze gukonsoma angahe? Ingegera si ikingegera, ni wowe. Urarufashe inzoga urasomye, ufashe iyindi urasomye, ungiye mu mutwe urakweduye, ndakora ugiye kwisikirita ku mugabane, ariko ubundi barakuroze. Ko rero Ibyo bintu uba uvangavanga, niba waremeye kumwe wajya ufata ikintu kimwe ukakinywa. Twigendere, nta soni. Mwese mwigendere, muragenda mutishyuye ibyo Turatwishyura iki? Nawe wishyure, ntiwanyweyeho. Atana wabishyuriye. Njyewe se amafaranga ndayafite. Madede, basi wakwishyuriye. Gesa ubw'iyo mada, babarira ubage mwifashe. None se ubu aya mafaranga arishyurwa nandi? Ndabyishyura, hari ikintu na kimwe nanyweyeho? Hamagara umugabo wawe aze yishyure. Hanyuma si utazangana ngo babagiye bishyuye, wazaga kwikaraga mwemera y'abagabo b'abantu, ushaka iki? Ariko Mama Sava, urabona abantu bari kurya, uraje nanjye nuko nececekeye, uraje unyegetseho iyo nda yawe niyo ntuzura, ukumva njye nawe tunganya ibiro. Ubu si yo mba ntagerekeranyije intebe ngo nicare kuri ebyiri, ubu ni n'ubu uturikije ubu ukayangiza. Ngo na biriya yagukorera agasura. Uraje unyikubyeho, uramfashe, uranyiziritse, njye ndi umukandara. Ukajya mu mitwe y'abakiriya. Kugira ngo ukora manicure na pédicure. Mwiriwe neza. Basi kubona. Amagambo usa yariho. Ngo ibiki? Ngo si jyuwinge. Ubundi izi nyama zakugera ku munsi? Aguserereza kuriya n'ariya magambo se? Ese Mama Sava, urwaye indwara ki? Umubaze. Indwara ngo wadukanye zo kuza kubyina ngo imbere y'abakiriya, uramaso urahano ufite iradiyo, uba utaraguza amafaranga ngo ugure iradiyo wese arimo aha ngaha ujye ucuranga imiziki. Hano tugira boîte. Ubu uri umuntu udashobora no kwiyorobekanya ku bakiriya b'abaturanyi, utangiye gusenya ingo. Yego, nibyo, ndashaka kukubaza usobanurire neza, nicyo kibazo cyonyine nshaka kukubaza. Ninde muntu wagushinze kuba indaya muri kano kabari, ku buryo usoma abagabo abandi ukajya kubakuba wayo mabuno? Eh? Ese ubundi aya mabunu yigengaho ku buryo ujya kuyatereka ku bagabo bose ubonye? Yegora. Tuba twabivuganye. Ndashaka ko ugenda ugakora fagitire, nkabonaho amafaranga ya Ramazani n'umugore we. Cyane rwose, kuko twe ntabwo twayagendanye. Ubu ku buryo mpura n'abantu mu nzira bakantuka njyewe, ngo akabari ngo kabaye ngo ak'inda ziciriritse, noneho inda iciriritse ikaba umugore wanjye. Biti nuko tumufashe yaramukubise. Ubu ntabwo ushobora kubona ko umugore w'umugabo yicaye aha ngo nibura iyo ubyinisha se kirimbuzi nibura adafata hariya, nubwo nabyo utabyemerewe. Diaspora se nta nari nakayabye. Diaspora we ngo yaramuhaze ko yaramwicayeho ngo hagati se bahuje. Ese wumvaga icyo aho hagati aho ngaho wari wicaye? Ahora ni iki? Ese bibaye ngombwa ko mpita mpaguruka directeur? Uretse hari abemeye kwishyura amafaranga ya Suzana na Ramazani. Hari abemeye? Oya. Uze kumva wakwinjira kuri salo cyangwa mu gikari uzi ko umaze kubona ayo mafaranga. Uri kumva? Kandi ninza gukinga hano singusangira. Mwaba mushyira yanyu kuri nimero zanyu noneho nkayoherereza rimwe.